No, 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 no. Mumeze mute, mumeze mute? Nitwa Sebishyimbo Elias Maturity, iyi ni JPTV. Ndabasuhuje cyane. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Ubushize twabonye ko abantu bibeshya ku kintu bita umusuzi. Umusuzi, abantu bakunda kuvuga ngo iyo twavuze ngo iyo umuntu asuze, bakavuga ngo uno muntu ngo asuze umusuzi unuka. Reka da! Kabaye. Uba ushatse kuvuga ko ari unuka, kuko umusuzi ni uwakoze igikorwa. Oh, okay. Nyiragica, wowe si kubizira? Ni kubizi nawe. Bariya rero bavuga ngo umusuzi uranuka, baba babeshya. Ahubwo uwasuze yasuze umusuro unuka. Ikindi kintu abantu bajya bibeshaho rero, ubwo twabonye ko umusatsi atari uyu twikorera ku mutwe wonyine. Bariya abantu baba bashinzwe gusaka aha, abantu binjira ahantu hateraniye abantu benshi, babita ngo iki? Murabizi, murabizi, babita abasatsi. Iyo ari umwe rero bamwita umusatsi. Yego, harya we witwa Divine, yego, wabikoze cyane rwose. Ni ukuvuga ngo rero nyuma yo kubona ko umusuzi ari uwakoze igikorwa, umusatsi ari umuntu ushinzwe gusaka abantu bagiye kwinjira ahantu hateraniye abantu benshi, narebye ndavuga ni ese nta kuntu bariya bantu bashinzwe gusya, abantu basya ibigori, abantu basya amasaka, abantu basya imyumbati n'ibindi bitandukanye, ingano n'ibindi, baba nta kuntu twajya tubita abasya mu mwanya wo kubita abasyi? Mu bitekerezo mumbwire, hanyuma tuzakontakite inteko ishinzwe ururimi n'umuco mu Rwanda. Harya yitwa ngo iki? No, no, no. Hari umuntu unyongore ngo yitwa Harike. Ni Harike nibyo cyangwa ni Rarike? Bayita gute? Babanza biri aho ngaho. Bariya abantu basya, niba umuntu usaka bamwita umusatsi, umuntu usuze Kabaye. bakamwita umusuzi, buriya abantu basya bo nta kuntu twazajya tubita abasya mu mwanya wo kubita abasyi? Mubitekerezeho, hanyuma ubwo muzambwira. Ubwo rero nitwa Sebishyimbo Elias Mafiriti. Ndumva mubizi. Niba rero uri mushyashya kuri JPTV, banza urebe ko wakoze subscribe. Nusanga utarayikora, wowe uhise uyikora, ndabibonye, very good. Bwira n'uwo mwicaranye nawe abikore. Ukande kuri like, kuri kariya gakumwe kareba hejuru, ujye muri comment utubwire niba wabikunze cyangwa se niba ushaka gukorana natwe comedy cyangwa se urwenya, ni karibu. Nabwo batwandikira muri comment. Murakoze cyane, nitwa Sebishyimbo Elias Mafiriti. Ciao ciao, ndabakunda. Jesus is Lord. JPTV. Hejuru cyane mu bushorishori, wow.